Mbahaye ikaze mwe mukurikiye channel ya Kamatoki TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho inkuru nshyashya, inkuru ziba zagiye zibera hirya no hino. Aha niho hantu honyine hanyura inkuru nziza kandi zizewe. Nkwifurije kugira umunsi mwiza. Turi tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu, umwaka wa 2023. Turi gusatira umwaka wa 24. Uyu munsi nibwo abanyeshuri basoje ikiruhuko cya kabiri, bagiye kwerekeza mu ngo zabo. Impamvu mpereye aha ngaha ni uko ngiye kubabwira yakunzwe n'abantu batari bakeya, ndetse abenshi bakaba ari bamwe mu rubyiruko. Umunyarwenya tuzi nka Dogita Nsabi cyangwa se Nsabi, wabivuga uko ushaka, akina muri Killaman Empire. Uyu yakunzwe n'abantu batari bakeya hirya no hino ku isi. Mu gitondo cya kare nibwo twabonye inkuru itangaje. Ni ibiki byavuzwe kuri Dogiteri Nsabi? Uyu nguyu wazamutse mu gihe gitoya agakundwa n'abantu batari bakeya, agahabwa akazi mu bigo bigiye bitandukanye. Dogiteri Nsabi yatangiye kumenyekana aho atangiye gukinira kuri Killaman Empire. Iyi niyo channel anyuzaho ibihangano bye, akenshi akinana na Nyambo. Byatangiye ari komedi, nyuma baza kuvumburamo filime. Baje kuvumbura inyungu zikomeye cyane zihishe muri uyu mwana, Imana ikomeye cyane ishobora kubyazwamo n'amafaranga yatunga umuryango we, cyangwa se akanazamura Killaman Empire. Ibi byatumye Killaman Empire nk'umunyabwenge atekereza kuri iyi mpano y'uyu musore, maze byihuse cyane ahita ategura filime yitwa My Sexy. My Sexy yatangiye gukinwa, maze nayo iza gukundwa cyane bitewe n'uyu mwana Dogita Nsabi. Ni ibiki byabaye kuri uyu Dogita Nsabi? Ni ibiki bidasanzwe byamubayeho? Uyu munsi ngiye kukubwira. Si ibyo gusa, si kuri Killaman Empire yazamukiye, ahubwo bitewe n'uburyo umwana impano yifitemo irenze, yahawe akazi gakomeye cyane cyangwa se umwanya ukomeye cyane mu Runana. Atangira gukina mu Runana kandi arabiryoshya, akundwa n'abantu nanone. Ibi byamuhaye undi mwanya ukomeye cyane wo gukina muri tiyatire cyangwa se tiyatire cyangwa se ikinamico. Dogiteri Nsabi aracyakataje mu bantu bakunzwe cyane muri ubu ngubu, ndetse komedi zabo bikaba bivugwa yuko arizo komedi zigezweho ubu ngubu buri wese yarebwa. Mu banyarwenya bari mu Rwanda, ba Nyagiso ndetse n'abandi, Dogita Nsabi ari ku mwanya wa mbere ubu ngubu tugenekereje. Muri uyu mwaka wa 2023 ni Dogita Nsabi uri ku mwanya wa mbere. Dogiteri Nsabi byavuzwe ko yatawe muri yombi n'abashinzwe umutekano. Ni iki Dogita Nsabi yakoze cyatuma atabwa muri yombi? Mu gitondo cya kare saa 12:45, umutwe w'inkuru uragira ati: Dogita Nsabi mwakunze muri benshi atawe muri yombi. Nyamara uwo wanditse ntabwo yigeze avuga icyatumye Dogita Nsabi atabwa muri yombi. Nk'uko turi kubibona ku ifoto, Dogita Nsabi abapolisi babiri bamunyase. Turi gukora ibishoboka byose nka Kamatoki TV ngo tugere aho bibera, tubashakire amakuru yaba yatumye Dogita Nsabi atabwa muri yombi. Iyi nkuru ni inkuru ya mbere tukugejeho mu gitondo, ntuze gucikwa n'inkuru ya kabiri. Mwibutsa ko channel ya Kamatoki TV ariyo channel itangaza amakuru meza kandi yizewe. Uyu mwanya tugiye gucukumbura hirya no hino, dukoresha ibinyamakuru ibyandika ndetse n'ibicapa, ibivuga, ibinyamakuru byose bishoboka, twinjire indani tumenye nimba koko Dogita Nsabi yafunzwe, tumenye nimba ari ukuri. Aya makuru njye yakugejejeho ntabwo ndi kuguhamiriza neza cyane ko yafunzwe, nk'uko uri kubibona ku ifoto nanjye niko ndi kubibona, gusa njye nasomye kenshi nanone ntabwo nari nabyemeza neza nimba koko yafunzwe. Mbaye nkugejejeho iki cyiciro cya mbere cy'iyi nkuru, turagumya tubikurikirana 100%. Mu kanya ntuze gucikanwa n'indi nkuru ya nyayo cyangwa se ihakanye ibi ngibi byavuzwe. Turakomeza kureba uwanditse iyi nkuru ndetse n'uwatangaje iyo foto, tumenye nimba ari ukuri. Nkwifurije kugira umunsi mwiza, ndetse kandi nkwibutsa yuko nimba utarakanda subscribe, yikande bigishyushye, ni kuri ako kajambo gatukura, ukibuka gukanda notification kugira ngo ujye ubona inkuru nshyashya zikigeraho. Ntuze gucikwa n'inkuru y'ukuri. Ku bijyanye na Dr Nsabi. Murakoze, mugire umunsi.